turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Twishimiye kubana namwe muri uno mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana kuko bisanzwe. Dusome ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba mbere 15, turahera ku murongo wa 13. Niba ntawuzuka na Kristo ntarakazuka, kandi niba Kristo atazutse, ibyo tubwiriza ni iby'ubusa, no kwizera kwanyu kuba kubaye ubusa. Ndetse natwe tuba tubonetse turi abagabo bo guhamya Imana ibinyoma, kuko twayihamije yuko yazuye Kristo uwo itazuye, niba abapfuye batazuka. Niba abapfuye batazuka na Kristo ntarakazuka, kandi niba Kristo atazutse, kwizera kwanyu tikugira umumaro, ahubwo muracana ibyaha byanyu. Kandi nimba bimeze bityo, n'abasinziriye muri Kristo bararimbutse. Niba muri ubu bugingo Kristo ari wo twiringiye, gusa tuba duhindutse abo kugirirwa impuhwe kuruta abandi bose. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga impamvu shingiro ituma ibyo abakristo babamo ari iby'ukuri kandi ari iby'umwimerere. Ndagira ngo mbabwire ngo turi mu isi irimo abantu benshi b'uburyo bwinshi barimo bahinyura iby'ubukristo, bavuga ko ibyo abakristo babamo atari by'ukuri kandi bidafite ishingiro. Ariko ndagira mbabwire ikintu kimwe ubukristo butandukaniyeho n'ayandi madini yose, ndetse bukaba butandukaniyeho n'indi myizerere yose ibaho. Icyo kintu ni icy'ukuri kandi kiba mu bukristo gusa, nta handi hantu wabisanga. Ayandi madini yose uzengurutse mu yandi madini yo ku isi magana ariho, ni mu bukristo gusa bavuga ko bizera ko kandi ari ukuri ko Yesu Kristo yazutse. Ni mu bukristo gusa bafite umwami wazutse. Nta handi havuga kuzuka usibye muri Bibiliya. Muri Bibiliya rero hariho abantu bagera ku 10 bazutse. Umuntu wa mbere wazutse muri Bibiliya ni umwana w'umupfakazi w'Iserafati, yazuwe na Eliya. Biranditse mu Bami ba mbere 17 ku murongo wa 21 kugeza ku 24. Kubw'imbaraga z'Imana Eliya yiringiye, yarasenze, uwari wapfuye arongera agarurirwa ubuzima. Aho ni mu mbaraga z'ubukristo. Uwa kabiri wazutse ni umwana w'umushunemukazi, yazuwe na Elisha. Yamuzuye, byanditse mu Bami ba kabiri igice cya 4 umurongo wa 32 kugeza kuri 37. Usoma izo nkuru urasanga umwana yari yapfuye. Bibiliya iravuga ngo Elisha amubararaho inshuro 2, uwo mwana ngo arashuha, arongera kandi amubaraho, umwana aritsamura, umwana arahaguruka amusubiza nyina. Aho ni mu bukristo haba mu kuzuka. Umuntu wa gatatu wazutse ni umuntu utaravuzwe izina, ngo abanyezeri ngo bari bagiye gushingura,
ngo bakubwa n'igitero bafite umurambo intumbi, ngo bariruka ngo bahita ngo ku magufa ya Elisha, uwo muntu ngo arongera aragarura ubuzima ngo arahagarara. Ni Bibiliya ibivuga. Ubisomye neza mu Bami ba kabiri igice cya 13 umurongo wa 20 kugeza kuri 21. Yesu ubwe yazuye abantu batatu. Yazuye umwana w'Inayini, byanditse muri Luka 7:11 kugeza kuri 15. Azura umwana wa Yayiru, byanditse muri Mariko 5:22. Azura na Lazaro w'i Betaniya, byanditse muri Yohana 10:1. Lazaro we yari amaze iminsi 4 arimanuka, bashikiwe bavuga ngo arimo aranuka, yari amaze iminsi 4. Baramubwira ngo iyo uje kuba hano Lazaro ntaba yapfa. Yesu aravuga ngo nije kuzuka n'ubugingo, kandi unyizera nubwo azaba yarapfuye azongera abeho. Ndashaka kubwira abakristo kuko twizera umuzuko, kandi kuzuka ni Yesu. Bibiliya itubwira ngo igihe umwenda watagutse, Yesu ari ku musaraba ngo ibituro birakinguka by'abera, ngo abera baragendagenda muri Yerusalemu barababona. Ngo Yesu yarabaye ku musaraba, abera barashutse mu isezerano rya kera, baba transfere. Bigaragara ko muri Bibiliya babajanye muri paradizo, babakura muri paradizo yo munsi babajana muri paradizo yo mu ijuru, y'ahantu ho mu ijuru. Undi muntu wazutse ni Tabita, yazuwe na Petero, yafashaga imfubyi n'abapfakazi. Bukeye ngo arapfa aragwara, ngo batumira Petero araza aramusengera, Tabita yongera abaho. Undi muntu wazutse ni umuntu bita Utuku, yazuwe na Pawulo. Bibiliya irabivuga ibyo zose ni ukuri. Uwa 10 wazutse, haleluya, ni Yesu Kristo wenyine, niwe kandi yarizuye. Bibiliya itubwira ko Yesu Kristo yapfuye atari uko yananiwe urugamba, atari uko abo baje kumwica abananiwe. Bibiliya itubwira ko yarababaje ngo murashaka nde, baravuga ngo turashaka Yesu w'i Nazareti. Yesu aravuga ati ngo nishe. Ngo Yesu avuze ngo nije bagwa hasi, ni ikigaragaza koko yari afite ububasha. Muri abo bantu bose bazutse, muri abo bantu bose bagaruriwe ubuzima, ndetse twashiramo n'uwa 11. Bibiliya itugaragariza mu byahishuro ku gice cya 11 kuko ngo hazaza abantu babiri bavuga ubutumwa ngo babice ngo nabo bongere bazuke. Mu Kristo niho hari ukuzuka gusa, ariko nuko abo bantu bose bagaruriwe ubuzima, Bibiliya igaragaza kuko Yesu Kristo ari imfura mu bazutse. Kuko abo bantu bose bazutse, ariko Yesu Kristo kandi akitwa ko ari we mfura mu bazutse. Ni iyihe mpamvu? Ndayikubwira. Aba nubwo bazutse barongeye barapfa, aba nubwo bambwiye kubaho. Urugero umwe bita Lazaro yarazutse, abantu ngo Yesu akoze igitangaza, noneho baramwizera n'abari badusigayeho baragiye, bamavuga ngo batangira bahige Lazaro bamwice. Kubera iki? Kuko yarazutse, ariko ntiyazutse ka Yesu. Mu babayeho n'abayeho n'abazabaho ntawazutse ka Yesu Kristo. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga inshuro 3 ziravuga ngo Yesu Kristo niwe fura mu bazutse. Yesu Kristo niwe fura mu bazutse, niwe uzabanziriza abandi bose kuzuka, niwe muganura w'abasinziriye. Mu murima w'umuntu habaho umuganura, ni ibyeze mbere.
ibyera mbere. Ni ukuvuga ngo abakristo bazozuka, ariko uwababanjirije kuzuka ni Yesu. Kandi reka kubwira, Yesu ntiyazutse gusa. Kuzuka ni identite ye. Yesu ntiyazutse gusa kubera kuko yari afite imbaraga z'Imana muri we cyangwa yari Imana muri we. Ahubwo Bibiliya iravuga ngo njyewe Yesu, yaravuze ngo njyewe Yesu ndi kuzuka, ndi n'ubugingo. Ariko urupfu rwakozwe n'isoni. Urupfu rwari rwaramenyereye gutwara abantu, ruratwara ba Abeli, ruratwara ba Aburahamu, ruratwara ba Nowa, ruratwara ba Isaka na ba Yakobo na ba Yosefu na ba Daniyeli na ba Dawudi na ba Salomo n'abahanuzi bose. Rurabatwara, rurabagumana, rubishima hejuru, kuko abo bantu muri bo bari bafite imbaraga zo kudapfa. Ariko umunsi umwe urupfu rurihenda, rutwara Yesu rutamuzi. Yesu akoresha urupfu rwe kunesha urupfu. Urupfu rwa Yesu nibwo rwanesheje urundi rupfu. Urupfu rero ruragoragoza, rusanga Yesu atari uwo kugumana, rumushira imusozi. Bibiliya itubwira kuko abatambyi bakuru abashinguye Yesu baravuze ngo kugira ngo ntazuke tuhashire ikibuye kinini, bahashira urusyo, urutare runini. Nazuka turebe niko yavuze ko azozuka, turebe bazanyura. Ariko Bibiliya bavuga ngo habaho umushitsi mwinshi, ngo abamarayika bava mu ijuru babiranduraho ibitare. Yesu wari wapfuye mu buryo bw'umubiri, yatanze umubiri we, wari ku mwuka, wari muzima, ngo niwe yagiye kubwiriza, umwuka we wagiye kubwiriza ngo abera bari kuzimu muri paradizo yari munsi, ngo ababwirishe ubutumwa bwiza. Amaze kubabwiriza ubutumwa bwiza, arongera aragaruka mu mubiri. Yesu Kristo arazuka. Yesu Kristo ngo amaze kuzuka, Bibiliya itubwira ko Yesu Kristo amaze kuzuka, abantu ngo bakorwa n'isoni. Abarinzi bahari, abari bamurinze ngo ntazuke, baramubona ko yazutse. Ikigaragaza nuko umwe yagwagiriye undi akabwiriya, kuko hari habaye imbaraga z'Imana z'umuzuko ziruta izindi mbaraga zose. Abarinzi baramwara, baragenda babwira abatambyi n'abakuru bati Yesu Kristo yazutse. Baravuga bati iyi nkuru yazutse koko. Abanzi ba Yesu nibo bahamije ko Yesu yazutse. Abari bamurinze ngo ntazuke nibo bavuze ko yazutse. Nicyo kigaragaza ko Yesu yazutse. Rero baravuga ngo tugende tuvuge ko Yesu, mugende tubahaye amafaranga, batanga ruswa. Kuzuka kwa Yesu kwatangiwe ruswa, kugira ngo abantu ntibemere ko yazutse. Kubera iki? Kuko kuzuka kwa Yesu Kristo niko kuri, n'iryo buye rikomeza imfuruka y'ubukristo. Yesu Kristo arazuka, batanga amafaranga ngo bavuge, bahimbe yuko atazutse, ngo abigishwa bamwibye, ngo bafashe umurambo, ngo barawiba, bawutwara heza, bawushira, bari kuwerekana Yesu Kristo yazutse. Ndagira ngo ubwire ngo Yesu Kristo yazutse. Bibiliya itubwira ngo abadamu bazanye ibihumura neza baje kumva ngo basige umurambo, kuko batizera kuko ashobora kuzuka. Ngo basanga abamarayika barababwira ngo murashaka nde? Kuki mushakira umuzima mu bapfuye? Kuki mushakira umuzima? Mwibuke ibyo yababwiye ari kumwe namwe i Galilaya. Yarababwiye ngo azagambanirwa, ngo yishwe n'abanyabyaha, ariko ku munsi wa gatatu ntazahera mu mva, azazuka. Yesu Kristo yazutse. Yesu Kristo ni muzima.
hari abantu rero bagitekereza kuko Yesu Kristo atarazuka. Hari abantu rero bagitekereza kuko Yesu Kristo atarabaho. Hari abantu bagitekereza kuko Yesu Kristo atari muzima. Ariko ubukristo n'ubw'ukuri, gusenga n'ukuri, itorero n'iby'ukuri, ibyo twizeye n'iby'ukuri, kubera kuko Yesu Kristo yazutse. Ntabwo turi imburamukoro, ntabwo tumwaye, ntabwo dufite isoni, kuko Kristo yarazutse. Umva nkubwire, iyo Yesu Kristo atazuka, hari kubaho ingaruka zirindwi nizo twasomye. Iyo Yesu, kuko abantu bavugaga ngo abapfuye ntibazozuka, igihamya cya mbere cy'uko abapfuye bazozuka nuko Yesu Kristo umwami wabo yazutse. Urupfu rurimo rurikoza ubusa, uwakwica undi yaba yikoza ubusa, nuko Yesu Kristo yazutse. Iyo umuntu apfuye amwizeye azongera abeho. Pawulo aravuga ngo, yaravuze ngo nimba bapfuye batazazuka na Kristo ntiyazutse. Ni ukuvuga ngo nimba Kristo yarazutse, ingaruka ya mbere nziza yo kuzuka kwa Yesu Kristo nuko abapfuye bose muri we nabo bazongera kuzuka. Bibiliya rero ikatubwira ngo ingaruka ya mbere iyo Yesu Kristo atazuka, iyo Yesu Kristo aba atarazutse, ni ukuvuga ngo Pawulo yaravuze ngo ibyo tubabwiriza ni iby'ubusa. Donc notre prédication est en vain. Ni ukuvuga ngo ni inutile, ntigira umumaro. Iyo yari ingaruka ya mbere. Ni ukuvuga ngo ababwiriza butumwa bose babaga babwiriza ubusa, ibintu bidafite ubusobanuro. Indi ngaruka ya kabiri yarababwiye ngo ni ukwizera kwanyu kuba ari ukubusa. Iyo ni iya kabiri. Iya gatatu arababwira ngo natwe tuba tubonetse yuko turi abagabo bo guhamya ibinyoma kuko twahamije ko Imana yamuzuye. Ingaruka ya kane aravuga ngo nimba Kristo atarazutse muracari mu byaha. Ikigaragaza kuko abantu, ni ukuvuga ngo kuzuka kwa Yesu Kristo gufitanye isano direct no kuzuka kwa Yesu Kristo. Iyo atazuka abantu babaga bakiri mu byaha. Iya gatandatu niho yababwiye ngo n'abasinziriye, abapfuye nabo baba bararimbutse iyo Yesu Kristo atazuka. Aravuga rero ngo kandi iyo Yesu Kristo atazuka twarabo kugirirwa impuhwe kuruta abandi bose, kuko uyu mwanya dufata, iki gihe dufata, ibyo dukora byose bishingiye kuzuka kwa Yesu Kristo. Nimba tuzuka saa 10 za mu gitondo gusenga, nuko Kristo yazutse. Nimba tuja gusenga, nimba twubaka insengero, nimba dutanga amaturo, ni icyo dukora cyose mu bukristo, ibuye rikomeza ifuruka ry'ubukristo nuko umwami wacu Yesu Kristo yazutse. Ndagira nkubwire ngo Bibiliya iravuga rero ngo ariko Kristo yarazutse, niko Bibiliya ivuga, kandi ngo niwe muganura w'abasinziriye. Bivuga ngo niwe wabanjirije abapfuye kuzuka. Kuri 20 aho twasomye kuri 15 mu Bakorinto, kuko ubwo urupfu rwazanywe n'umuntu niko no kuzuka kwazanywe n'umuntu. Urupfu rwazanywe na Adamu, kuzuka nako kuzanwa na Yesu igihe yambaye umubiri arazuka. Buri muntu wese akazazuka ku mwanya we. Ndagira nkubwire ngo ibyo tubwiriza si ubusa kubera ko Yesu Kristo yazutse. Kwizera kwacu si ubusa kubera ko Kristo yazutse. Kandi ibyo duhamya twebwe turabahamya, turabagabo bahamya ukuri kuko Kristo yazutse. Kandi ibya ntitukiba mu byaha kubera ko Kristo yazutse. N'abapfuye ntabwo barimbutse kuko Kristo yazutse. Ndagira nkubwire ngo abakristo kandi sabo kugirirwa impuhwe kubera ko Kristo yazutse. Kuzuka kwa Yesu Kristo
niko kwerekana umwimerere w'ubukristo. Kuzuka kwa Yesu Kristo niko kwerekana kuko abakristo ibyo bigisha ari ukuri. Ntabwo turi mu binyoma, nubwo hariho abantu benshi baba bavuga ngo ubukristo butagaciro, baba bavuga ngo ubukristo ntacyo bumaze, baba bavuga ngo abakristo ni injiji. Ariko turi mu kuri, turi mu mwuka, turi mu by'Imana bifite akamaro kubera ko Kristo yazutse. Ndagira ngo ubwire ngo dufite ibihamya by'uko Kristo yazutse. Njya kurangiza ndakubwira ngo Yesu Kristo yarazutse, kandi kuzuka kwe kwari kwarahanuwe. Reka nkwereke igihamya cya mbere. Igihamya cya mbere cya Yesu Kristo kuko yazutse. Imva ya Yesu Kristo irarangaye. Ubimenye. Uzaje mu Buraya, uzaje muri Israeli, uzasanga izindi mva zose z'abari abakurambere b'Abanyisiraheli zirahari. Ariko imva ya Yesu irarangaye. Ntakirimu. Baje kumureba basanga nta mva. Imva ya Yesu irarangaye. Umudamu umwe yarageze ngo abona Yesu ntiyamumenye. Waramubwira ngo databuja, ngo nimba wajanye umurambo, ngo wamumpa ukawunsubiza ukaja kuwushinga. Yesu ahita amuhamagara mu izina. Uwo mudamu ahita amenya ko ari Yesu, aramubwira ngo Rabuni. Yesu yarazutse, imva irarangaye. Cyo ni igihamya cya mbere, imva ya Yesu irarangaye. Igihamya cya kabiri, abamarayika bavuye mu ijuru barababwira ngo kuki mushakira umuzima mu bapfuye ndari hano. Abamarayika barabikamishe kuko Yesu yazutse. Imva abamarayika. Cya gatatu, abanzi ba Yesu, abamurinze ngo ntibibe umurambo, abo nibo babonye azuka, kandi biranditse yuko batahawe n'amafaranga ngo bavuge ko atazutse. Irindi jambo Yesu yiyeretse abigishwa igihe kimwe yaravuye ngo muzane ifi mbiyereke. N'abigishwa nabo ntibatekerezaga ko yazutse. Abadamu bavuye kureba kumva babwira abigishwa ngo Yesu yazutse. Urabona nti Petero yamayiruka agezemo aravuga ngo ni koko ni igitangaza, baratangara kuko Yesu yazutse. Ikindi gihamya ndakuka kigaragaza ko Yesu yazutse nicyo abigishwa bazize, nicyo na Paulo bazize kuvuga ko Yesu yazutse. Tibari kuzira ibinyoma ngo batanga amaraso yabo n'ubuzima bwabo. Yesu Kristo atarazutse kuko bigisha kuko Yesu yaje abaho mu buzima bwo gukiranuka, yigisha abantu ijambo ry'Imana, akora imirimo n'ibitangaza, agambanirwa n'abanyabyaha, baramwica ariko arazuka kandi azagaruka. Nicyo bigisha. Yesu Kristo yarazutse. Rero kuzuka kwa Yesu Kristo gufite ibihamya, ndetse Bibiliya tubwira Paulo yaravuze ngo yiyeretse abigishwa 11 arabiyereka bose. Amen.